Uyu munsi rero nshuti turaza kuganira ku bintu bitoroshye, ni ibintu mu by'ukuri bikomeye kandi bihangayikishije isi mu minsi ya none. Imiryango mpuzamahanga, ibyamamare ku isi, abayobozi batandukanye, abategetsi benshi cyane hirya no hino bakomeje kugenda bavugwa muri ibi bintu, ndetse n'abantu bo mu nzego zigiye zitandukanye, abanyamadini batandukanye, ahangana nabyo turabireba ntibisanzwe, nabo bavugwa muri iyi miryango itandukanye yibanga. Ndashimira cyane mbere na mbere abanyamakuru batandukanye bakomeje kugenda bavuga ndetse banakora ibyegeranyo kuri ibi bintu, baba aba banyarwanda ndetse n'abandi batandukanye hirya no hino ku isi, bagerageza ndetse bakanashishikarira kugira ngo ibi bintu abantu bose bagende babimenya, barusheho kuba maso, gusenga, kuba mu bihe byiza kugira ngo batazatungurwa kumpera y'isi. Hanyuma rero abanyamakuru batandukanye mu gihugu cyacu n'abandi hirya no hino bagiye bagerageza gukora ibyegeranyo by'imiryango y'ibanga izwi nka za Illuminati n'iy'imiryango igishamikiyeho. Muri rusange hari abahanzi, abanyamakuru bagiye babivuga bakabyatura, bamwe babisomye mu bitabo bitandukanye, hari ama video nagiye mbona yaba kuri YouTube n'abandi banyamakuru bagiye bakora ama documentaire ibyegeranyo bitandukanye. Je namenye iyi miryango mu myaka nk'icumi ishize, ariko nakomeje kugenda nkurikirana kimwe mu bice bitandukanye, ariko cyane cyane nkibanda ku kitwa Bilderberg. Bilderberg iki ni iki, gikora iki, cyangwa se akagashami k'umuryango wa Illuminati gakora iki? Ngira ngo ntago twavuga Bilderberg tutavuze ijambo Illuminati. Illuminati biva ku ijambo ry'Ikilatini Illuminatus, bivuga umurikiwe cyangwa se ushagawe n'urumuri, naho Illuminati birumvikana n'ubwinshi cyangwa se pluriel cyangwa se plural ry'ijambo Illuminatus. Illuminati rero ubwo ni abantu benshi bamurikiwe, abamurikiwe. Abantu bose bavuga amateka ya Illuminati bemeza ko ari agatsiko kibanga cyangwa se secret society gashinzwe kuba kamenya ibibera mu isi ndetse kakanashyiraho ikibigenga. Aka gatsiko rero kaba Illuminati kashinzwe n'uwitwa Adam Weishaupt. Uyu nguyu yari umwarimu muri kaminuza ya Ingolstadt ariya muri Bavière, ni muri Bayer mu Budage, hari ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa gatanu mu mwaka w'1776. Uyu Adam Weishaupt bivugwa ko watangije Illuminati, ni umugabo wari usanzwe ari mu muryango w'aba Freemasonry cyangwa se Franc-maçonnerie, uyu akaba ari umuryango n'ubu ngubu ukiriho uhuza abantu batandukanye bahuriye kwibanga ubwabo bazi bonyine, gusa ikizwi n'uko badasenga Imana ahubwo bemera uwo bita umwubatsi mukuru w'isi, le grand architecte de l'univers. Ibi abakristo benshi cyane usanga bifata nko gusenga shitani. Icyo twababwira n'uko gusa Freemasonry idashingiye ku idini, kuko habamo n'abakristo. Ibi ngibi wenda ntiwari ubizi, habamo abakristo, habamo abayisilamu n'abandi bantu bo mu yandi madini agiye atandukanye. Abantu bo muri Freemasonry barakundana cyane kandi usanga bafite imyanya ikomeye mu bihugu byabo bigiye bitandukanye babamo hirya no hino ku isi. Uwo mugabo rero nakubwiraga ni umwe mu bo wenda abakristo bita umupagani, kuko yari umuhakanyi atheist, n'umwe mu bahakanyi bakomeye babayeho mu isi, akaba kandi umuntu wemera ko umuntu agomba muri rusange kwigenga akagendera ku mitekerereze ye atitaye ku by'Imana rurema data wa twese. Uyu mugabo kandi icyo nakubwira yakoraga ibikorwa by'ubukonikoni cyangwa se magic, yakoraga n'ubupfumu, nubwo wenda ari umuzungu abantu benshi bazi ko wenda abazungu badakora ubupfumu, ariko yakoraga ubupfumu, ubukonikoni n'ibindi bidasanzwe. Urwo rwego rwo rwa Illuminati rwaje gucibwa muri Bavière cyangwa se ari mu Budage, biza kuba ngombwa yuko bakorera mu bwihisho kugera mu myaka ya za 70, nubwo bakaba bagikora, batangiye kugenda bakora mu bwihisho kuva mu mwaka w'1970 cyangwa se no muri iyo myaka. Akenshi uzasanga amadini ya Gikristo cyane cyane ayabarokore hirya no hino ku isi akunda kuvuga ko Illuminati ni igikoresho cya Satani, bagenda babyamagana benshi, nubwo hari bamwe mu bakoresha cyangwa se mubarizwe no muri za Illuminati.
birababaje kandi biratangaje cyane. Ibi ngibi rero abapinga Illuminati baba Kristo akenshi babihera ko Illuminati yashinzwe isa nk'isimbura imico ya gipfumu no kuramya Imana z'Abaromani n'Abagereki. Muri iyo mico aho dusangamo ibikorwa abakristo bazira cyane nk'ubusambanyi bukabije burimo kuryamana ku bantu bo mu muryango umwe cyangwa se ibyo bita inceste, gutanga imibiri y'abantu w'ibitambo, ubwicanyi by'indeka kamere, gufata ku ngufu impinja, kurya abantu no kunywa amaraso yabo n'ibindi bitandukanye biteye ubwoba. Usangamo kandi kwemera ibimenyetso bimwe na bimwe nk'izuba, ukwezi, imibare imwe n'imwe nka 3, 7, 11, 13, 3, 2, 3 n'umubare usanga abantu benshi cyane ubakanga ariwo 666 cyangwa se 66. Bidebag yo rero ni iki? Reka mbere na mbere nongere nkubwire ko Illuminati aba bantu bashaka ko abantu batakaza ubumuntu. Mbere yuko nza kukubwira Bilderberg anayo turi buze kugenda twibandaho, abantu benshi batakunze kugarukaho cyane. Mbese aba bantu baba Illuminati barashaka ko abantu batakaza indangagaciro, ubumuntu bugatakara mu bantu. Ibyo babikora bafata imico ishobora kugaragara nk'aho ari mibi, bagakora ku buryo ya mico igaragazwa nkaho ari myiza ndetse ikagaragazwa nk'ibigezweho, ibintu bisanzwe, bityo bigatuma urubyiruko rero rubikurikiza. Wenda navuga urugero nk'aba bana bahuje ibitsina gays cyangwa se aba lesbians, abakobwa baryamana bahuje ibitsina cyangwa se abagabo cyangwa se abasore baryamana bahuje ibitsina, ibi bakaba bagenda babitera mico y'abantu bakumva ko ari ibintu bisanzwe. Nyamara mu myaka yo yakera cyangwa se yo hambere mu masosiyete yacu cyangwa se mu miryango yacu twarabonaga ari ibintu bisa naho bidasanzwe. Birababaje cyane kuri ibi bintu rero uzasanga bigenda bifatwa nk'ibisanzwe, ku buryo iyo wihaye no kubirwanya ufatwa nk'umuntu udasobanutse, mubi cyane, wanga ikiremwa muntu, homophobe n'ibindi bitandukanye. Uzasanga rero mu ndirimbo zigezweho ibyo bagenda babikoresha, ukabona abantu barasomana, ukabona ni bisa nk'aho ari bisanzwe, ariko ni ibintu bagenda benjecta batera mu bantu uko iminsi igenda iza, kugira ngo mu myaka izaza abantu bazabibone nk'ibisanzwe. Ikindi harimo ubusambanyi. Aba Illuminati bazi gukoresha imbaraga z'igitsina mu byerekeye n'akavuyo, bakemeza ko ni bimwe mu bintu rero abahanga cyangwa se inzobere bemeza ko bizatuma tuba nk'abacakara, tukaba twaba abacakara, ntituzabashe kuba twabyigaranzura. Ibi rero babikora bifashishije amashusho mu binyamakuru, internet, amafilme atandukanye yerekana abantu bambaye ubusa cyangwa se bakora imibonano mpuzabitsina, byose bikaba bigamije gutuma abantu bakora imibonano mpuzabitsina kenshi, bakabikorana n'abantu benshi bashoboka, bakabikorana n'inyamaswa ntibagira ikindi batekereza kizima. Ibi rero bagenda bifashwamo n'imbaraga za filme za Hollywood n'ibindi bigiye bitandukanye. Tuzagenda tureba ibyerekeranye n'imbaraga za media muri ibi bintu cyangwa se zitangazamakuru muri ibi bintu. Aha ngaha rero wenda nahita gatoya nkubwira ko harimo amagroupe atandukanye agenda akora ibyerekeranye n'iyi miryango yibanga. Icyo nakubwira nuko wenda hari bamwe mu bahanzi bagenda bakorana, ibyo byose tuzagenda tubirebera hamwe. Gusa ayo magroupe nahisha ibyo ngibyo agenda akora, kuko iyo urebye nk'amagroupe agenda aririmba indirimbo zitandukanye, bagenda baririmba amagambo ya Satani, basingiza Satani, ari amatsinda yo muri Amerika tuzagenda tugaruka, ndetse n'abahanzi nyirizina aba rappers cyangwa se abaririmbyi bakora rap. Ubundi usanga mu by'ukuri ni ibintu bihangayikishije ndetse binababaje isi mu minsi ya none. Bidebag twihuse gatoya niki, ntago nshaka gutinda kuri Illuminati. Bidebag ni group, ni itsinda rihuriramo abanyemari, abanyapolitiki, abanyamakuru bakomeye n'ibitangazamakuru bitandukanye bikomeye, ndetse n'abantu benshi bakora mu nzego zitandukanye zo ku isi. Ibiganiro bagira bikaba ari ibanga, ariko bigira ingaruka nyinshi cyane mu buzima bwacu. Mu bagize iyo
groupe rero harimo ibikomangoma n'abami biburayi n'abandi mu bikomerezwa bitandukanye byo hirya no hino ku isi, bo bavuga ko mu biganiro byabo baboneraho ibisubizo ibibazo byo ku isi, ariko bumwe cyangwa se bimwe mu bisubizo batanga ubwabyo biba bigenewe kubyara ibindi bibazo. Hari inama rero igenda iba buri mwaka kuva mu mwaka wa 1954 iyi Bilderberg ishingwa twavuga ko ari kamwe mu bice bigize Illuminati. Abangaba ni abantu bicara bagahura bakaganira kuri agenda isi bigomba kugenda ihurirwamo. Mba muri Bilderberg nakwibutsa ko buri mwaka iraba ni inama igenda iba, ariko ntitangazwa ngo abantu benshi babimenye. Uzabisanga bakoze icyo bita press release, itangazo wenda rigenewe abanyamakuru, abanyamakuru bamwe bakanahishwa amakuru amwe namwe, niyo mpamvu batabicovering cyangwa se badatangaza amakuru kugira ngo wenda amenyere abantu bamenye ibyaje bivugirwa muri ayo manama agenda aba. Navuga ko inama y'uyu mwaka wa 2019 mwaka wa 2019 hari watanze inama nyine bagombaga kuganirirwamo cyangwa se banaganiriyeho, ni inama ku rubuga rwabo rw'aba Bilderberg batangaje inama ya 67. Iyi nama yatangiye ejo bundi ku itariki 30 z'ukwezi kwa gatanu, isozwa ku itariki 2 z'ukwezi kwa gatandatu cyangwa se Kamena muri uyu mwaka wa 2019, ibera ahitwa Montreux ni mu gihugu cy'Ubusuwisi, na hantu hatuje cyane, ni nziri kuri hoteli, ni hoteli iri ahantu ruhande rw'amazi hatuje cyane mu misozi ya hara mu Busuwisi. Iyi nama rero iritangazo mbasomera ryashyizwe ku rubuga ku itariki 28 rwo rubuga rw'aba Bilderberg z'ukwezi kwa gatanu 2019. Yari inama rero ya 67 yari ibaye, ni inama yitabiriwe n'abantu bagera ku 130 baturutse mu bihugu 23 bari barakonfirmi attendance yabo cyangwa se bari baravuze ko bazasa kumwe mwohereza amatangazo wenda abazitabira inama mukabohereza abo bose bari bazi ko bagomba kuza, bari baturutse mu bihugu 23 bijye bitandukanye ku isi. Nkuko nabikubwiye harimo abanyepolitike batandukanye, harimo abaturutse muri finance, baturutse mu bigega bikomeye by'ubukungu irya no hino ku isi, abaturutse muri media bitangazamakuru bitandukanye hirya no hino ku isi, harimo nk'ibitangazamakuru bagenda bakorana nabyo, ibitangazamakuru bikomeye cyane bimwe mu bifasha iyi miryango kugira ngo agenda zabyo cyangwa se ibyo bashaka kugeraho bigende bigerwaho. Hari ibitangazamakuru nka za RFI, harimo ibitangazamakuru nka za Reuters, harimo za CNN, harimo za New York Times, harimo ibitangazamakuru nka za Washington Post, harimo ibitangazamakuru byinshi mu byukuri za AFP, za AP. Ibi byose rero bigenda bigarukwaho. Wenda icyo twavuga twihuse gatoya, agenda cyangwa se ibyo bagombaga kuganiraho cyangwa se ibyo baganiriyeho ni ibihe. Harimo icyo icyambere cyitwaga stable strategic order, ni kwa kureba kuri wa muryango wawo wa new world order, muri kwa kushyiraho isi imwe igendeye ku bintu bimwe ifite ubuyobozi bumwe. Ibyo byose babigarukaho, iki ni kimwe mu bintu bagenda bagarukaho mu manama yabo mu myaka itandukanye. Iki twavuga ko ni ikintu gisanzwe bagarukaho. Icya kabiri cyari what next for Europe, bagomba kureba ni iki cyakurikiraho cyangwa se kigomba gukurikira muri Europe irimo akavuyo kameze kuriya, kuko muri gahunda ya Illuminati ishaka ko gahunda yose ya buri kimwe ibiri hamwe. Icya gatatu cyari climate change and sustainability, cyari ukurebera hamwe uburyo baringaniza ibi byerekeranye n'ihindagurika ry'ikirere, nkwibutsa ko nibo babitera bimwe na bimwe. Icya kane hari China, cya gatanu Russia cyangwa se cya kane cyari Ubushinwa, cya gatanu Burusiya, icya gatandatu yari future of capitalism, ni ahazaza ha capitalism, icya karindwi cyari Brexit cyangwa se irisohoka ry'Ubwongereza mu bihugu by'Uburayi, icya munani cyari the ethics of artificial intelligence, bibyerekeranye n'ikoresha ry'ubwenge bw'ubuhimbano.
icya cyenda cyari the weaponization of social media, guhindura intwaro ibyerekeranye n'imbuga nkoranyambaga. Icya cumi cyari the importance of space. Icya cumi na rimwe cyari cyber threats. Ibi ni bimwe mu byagiye biganirwaho, hagiye hagaragaramo bamwe mu bayobozi b'ibigo bitandukanye, bamwe mu ba attendants, bamwe mu ba participants bakoze attendance cyangwa se babashije kuba bazanga muri izi nama bagitandukanye. Harimo aba CEO b'ibigo bitandukanye n'abantu bakomeye cyane kuri iyi si babashije kwitabira iyi nama yari ikomeye muri buno buryo. Ikindi nakubwira cyo nuko Bilderberg ni inama isanzwe iba, ariko kandi nanone uyu mwaka wa 2019 uri umwaka w'umwihariko. Turaza kureba kimwe mu bintu bikomeye barebyeho, ariko wenda cya artificial intelligence. Ubundi tuzagerageze kugenda tugaruka ingingo ku ngingo dusesengura buri kimwe. Ahangaha rero muri Bilderberg harimo abemera Imana, harimo abatayemera, harimo aba republike, harimo aba demokrate, harimo abazi kuba ari muri iyi miryango, hari n'abatabizi, harimo abitwara neza ndetse n'abitwara nabi, ariko intego yabo ni imwe, ni ukugira isi nk'igihugu kimwe bakazayitegeka, kuko aribo banyabwenge bikirenga cyangwa se aba bayiluminati nyine. Muri bimwe mu bitekerezo babafite harimo kugabanya umubare w'abatuye isi hakoreshejwe intambara, amajenoside atandukanye, indwara, inzara, imitingito. Harimo imashini zitera imitingito rwose, ibyo bagenda bakoresha amaefe n'ibindi bintu bitandukanye tuzagenda tureberaho mu. Harimo rero abahanga batandukanye babarizwa muri izo domaine zitandukanye, ibyo kandi biyemeza ko bazabigeraho ibyo byose. Ikoreshwa ry'amafaranga, ifaranga rimwe, ikoreshwa ry'ubutaka n'ikirere, ibyo nibyo mu byo bagarutseho. Amashuri, amadini, bitangaza makuru bagiye bafite banakorana nabyo kurushaho kubahereza ibyo bagomba gutangariza abaturage cyangwa se abatuye isi, kugira ngo bamenye ibyo bo babagenera ibyo bagomba kumenya. Ntabwo babaha amakuru umuturage akeneye, bamaha ayo bagomba kumenya, ibyo bita agenda setting. Ahanga harimo ibitangazamakuru bitandukanye uko nabigarutseho, AFP, biro n'amakuru bya France, harimo AP, Associated Press, harimo Reuters, biro n'amakuru by'Abongereza, bandika Reuters ariko basoma Reuters, R-E-U-T-E-R-S ariko basoma Reuters, nubwo bandika Reuters ariko basoma Reuters. Hanyuma harimo BBC z'Abongereza, harimo RFI, harimo CNN, Cable News Network, harimo New York Times, harimo Washington Post n'ibindi bigiye bitandukanye bikomakomeye ariko bakorana nabyo. Iyo si rero ngo izayoborwa n'umuntu umwe ukomoka mu muryango w'umwami Dawidi, ibyo nibyo bafite mu gihe cyabo kiri imbere. Niwo Yesu angwa akomokamo, ni nawo aba Merovingians bakomokamo. Ayo ni nayo ni imiryango ikomeye y'aba Merovingian, abakristo. Nkuko rero abakristo uyu nguyu bazamwita antikristo, ni antikristo ugomba kuzaza akayobora, kuko azaba avuga ko ariwe kristo, dore ko azaba rero ngo anahuje amaraso n'abariya bayahudi. Ahangaha rero birakomeye cyane, ntago byoroshye. Bilderberg Group ni itsinda rihurirwamo n'abanyemari, abanyepolitike, abantu bo mu nzego zitandukanye. Ibi rero bikazagira ingaruka ku buzima bwacu, ibi bikorerwa mu ibanga. Harimo ibikomangoma n'abami b'i Burayi n'ibindi bikomerezwa bitandukanye. Ibi bintu barimo baragenda bacura bikazatera ibibazo bikomeye cyane muri iyi si. Harimo abahanzi bitwa ba Madonna badasiba rimwe na rimwe kunyaruka, nabo bakaba basangizwa ibyavuye muri izi nama. Uyu Madonna nakwibutsa ko ni umukecuru ukomeye cyane, wabaye umuririmbyi w'icyamamare, ugenda ugaragaza ibimenyetso bya Illuminati. Uyu Madonna akaba afite imyaka igera muri 60 mu kwa munani, ejo bundi azaba yuzuza imyaka 61.
akaba numwe mu bantu bakorana cyane ndetse wagiye wamamaza ibyerekeranye n'ubutinganye mu gihugu cya Malawi. Ubwo yagiye avuga ko afite ibikorwa ngo byiza cyane byo gufasha abana b'imfubyi ngo Raising Malawi, kuva myaka nk'icumi ishize yagiye akunda kugaragaza ibikorwa by'ubugira neza, ariko nibyihishe inyuma cyane y'ibikorwa akora byo kwamamaza ubutinganyi hara mu gihugu cya Malawi, kuko igihugu cya Malawi cyagiye gikunda kuvugwa mu butinganyi ndetse kigenda kinafata abatinganyi bamwe na bamwe kikabafunga. Ikindi nakwibutse nuko uyu Madonna ni kimwe mu bintu yapfuye n'uriya mudamu Joyce Banda wayoboraga Malawi, ndetse biza no kumuviramo nawe kweguzwa amushinja ko Madonna yihishe inyuma byo kwamamaza ibikorwa by'ubutinganyi, ariko akajya azavuga ko wafasha abana b'imfubyi n'ibindi bigiye bitandukanye. Gusa icyo wamenya kuri Bidback ni ibyo ngibyo. Icyo baganirwaho ni icyo cya artificial intelligence, kimwe mu byo baganiriragaho ejo bundi rwose babigarutseho cyane. Ikindi nakubwira wenda mbere yuko nza kugaruka kuri icyo ngicyo, ni cyerekeranye nuko icyo wamenya kuri Bidback nuko hari byo bakora mu byukuri bizagira ingaruka ikomeye cyane ku hazaza ha muntu. Hari ingaruka zitandukanye bizagira zikomeye cyane. Ejo bundi rero bagaruka ku kitwa artificial intelligence. Artificial intelligence ni ikintu mu byukuri gihangayikishije isi ya none. Ibyerekeranye nuko abahanga bakomeje kugenda bagaragaza impungenge batewe n'ubu bwenge bw'ubukorano artificial intelligence, aho mu byukuri uko imyaka irimo iragenda yicuma abantu barushaho kugenda bagerageza guhindurwa amarobo. Ikintu bazabakora ni ukubahindura amarobo, ni ukuvuga ngo bazagenda bazamura ubwenge bw'amarobo, uburenge ubwenge bwa muntu, yewe amarobo anakore ibyo umuntu akora ndetse ngo anarenzeho, aho amarobo ashobora kwangajwa mu makampani runaka ikaba yasurveya wa mukozi wicaye aho ngaho ndetse ikaba yanamugenera raporo imwirukanisha. Uko imyaka icuma niko abantu bagenda barushaho kwaguka mu bitekerezo bakanafunguka amaso bashaka inzira yabafasha koroshya ibyo bakora binyuze mu ikoranabuhanga ryabaye nk'indorerwamo iterambere ry'abatuye isi. Aho abahanga rero bo ku isi ya none bagiye barajwe inshinga umunsi ku munsi barakora amaprogramu akoreshwa n'amarobo na za mudasobwa mu gutekereza no kwishakamo ibisubizo. Nta ruhare na rumwe umuntu ashobora kuba yagira muri ibi bintu mu gihe kizaza uretse bo, ndetse no kurushaho gufata abantu bakabatekereza nk'amarobo cyangwa se byerekeranye na artificial intelligence, ubwenge bw'ubukorano. Abahanga bavuga ko mu mwaka w'2035 mudasobwa zizaba zifite ubwenge nk'ubw'umuntu, ndetse zikanabasha gutekereza, kwiga no guteganya iby'ahazaza hatabayeho kujijinganya. Ahangaha rero robo ngo zizaba zifite ubwenge nk'ubw'umuntu, gira ngo mwajye mubibona amarobo yitabira amanama hirya no hino ku isi. Ahangaha rero ngo izi robo zikazagenda zigaragara zinavuga nk'abantu, bakaba banagirana imishyikirano n'abantu, kaba wararana n'izo robo zikagaragaza ndetse n'ubwenge buhanitse. Gusa muri imyaka ziri mu igeragezwa igihe kizagera ngo zishobore kwiyitaho, ndetse bitewe n'uko zakozwe mu ibanga bizagaragaza imyitwarire idasanzwe, ari nacyo kintu kikomereye abahanga bamwe na bamwe. Bakavuga ko izi robo zizagera zikagira ubwenge, zikaba zatangira no kuba zakangiza ibintu bimwe na bimwe, zigatangira gutegeka bashebuja bazikoze, zigatangira no kugenda zitegeka abantu bamwe na bamwe. Wenda muracyabibona ku rwego rwo hasi ruciriritse, ariko impuguke mu by'ubwenge, abahanga mu bya mudasobwa, abakora amarobo, abahanga mu by'imibereho myiza y'abaturage bagaragaje impungenge batewe n'ibita AI cyangwa se artificial intelligence n'uburyo bwo kwitegura guhangana n'ingaruka zayo.
umuyobozi wa Future of Humanity Institute muri kaminuza ya Oxford yitwa Nick Bostrom ungu yavuze ko guha ubushobozi nk'ubwo imashini ngo ni ikibazo gikomeye kandi ko abantu ngo bagomba kubyitaho cyane kuko bishobora kurangira nabi. Bostrom uyu mugabo Nick avuga ko bikwiye ko abahanga mu bya mudasobwa ngo bazamure impano zabo mu gukora ubushakashatsi no kugenzura ubwenge karemano ubu ngubu cyane cyane. Impuguke akaba n'umwarimu mu by'imitekerezo muri kaminuza ya Harvard yitwa Steven Pinker irizinuze kuryandika muri Google. Uyu mugabo nagendeye ibiganiro byinshi yagiye akora we yatangaje ko abantu bakwiye kugira impungenge mu ihindagurika ry'ikirere. Akavuga ko n'ibi bintu byerekeranye ni n'ubu bwenge AI bizateza ikibazo mu myaka iri imbere. Harimo bivugwa nk'igabanuka ry'imirimo umunsi ku munsi, abantu bagomba guhora biteguye kwikoreshwa ry'ubwenge karemano rizagabanya imirimo, bityo hakwiye gufatwa ingamba zo guhangana nabyo. Mosh Vardy uyu ni umwarimu muri kaminuza hariya muri Texas avuga ko hari ibintu bine abantu bagomba kwitaho bizaturuka kwikoreshwa ry'ubwenge karemano. Icya mbere ni ingaruka zizaturuka ku kubura akazi kuko ikoranabuhanga ubwaryo rizakomeza gutera imbere. Icya kabiri ni imyanzuro ku ikoreshwa ry'ubwenge karemano kuko abantu ngo bakeneye kubiganiraho mu buryo burambuye ku mirimo izaharirwa abantu izakorwa n'ikoranabuhanga, ikikorwa ry'intwaro za kirimbuzi ndetse n'ibyerekeranye wewe no kunanirwa kugenzura izi mashini. Lack of control. Abahanga bagaragaza ko ikoranabuhanga ry'ubwenge karemano ngo rizongera umubare w'abadafite akazi, ariko bakanashimangira ko rizaha abantu umwanya wo gutekereza mu buryo buhanitse. Impuguke mu bya mudasobwa muri kaminuza ya New York yitwa Julian Togelius yavuze ko ngo atewe impungenge n'ingaruka ikoranabuhanga rizagira kuko rizinjizwa mu nzego zose. Yibajije niba hazahangwa imirimo mishya cyane mu nzego za serivisi zishobora kugoboka abantu mu gihe imirimo yose yihariye ikoranabuhanga. Ibi rero bigatera ikibazo mu by'ukuri abantu hirya no hino ku isi. Iki rero ni kimwe mu byaganiriweho cyane muri Bilderberg nk'uko nakubwiye kuri agenda yabo cyangwa se ibya bagombaga kuba baganira. Ahangaha ni ikintu giteye impungenge mu by'ukuri gusa nanone ntago twakirengagiza yuko iyi nama uretse ibi byerekeranye n'amarobo hari ubundi hari ibindi bagiye bagerageza kuganiramo bakagenda barebera hamwe ibyerekeranye n'uburyo abantu nabo bazaba nk'amarobo matoya. Aho rero umuntu usanga muri iminsi abari kuri WhatsApp ukaburi mu magroupe arenga 300 ababa mu magroupe 5, 3, 7 ibyo byose waburi mu kazi kawe ukagerageza gutera akajisho ni biki biri kuvugwa muri groupe. Ubu ufite groupe ya famiye yabo mubanamo, ubu ufite groupe yabo mukorana, ufite groupe yabo musengana cyangwa yabo mukoramo na mu bintu bitandukanye ukaburi mu magroupe yo kuri Facebook, ufite Instagram yawe ukeneye kuyi updatinga, ukeneye ku updatinga Twitter yawe, ukeneye gukurikirana ibyo YouTube irimo iragenda itangaza, ibyo byose ugasanga ugiye ubibamo. Ugasanga umuntu afite lack of control, hari ibintu bimwe na rimwe utakibasha kwigengaho ukabyukuvuga uti kuri Facebook ndaza gushyiraho iki, kuri status yanjye ndashyiraho iki, uko niko ufite akazi ka ugomba gukurikirana, uko niko umukoresha wari kukubaza raporo, bityo ubwenge bwa muntu bukagenda bugabanyuka. Ababantu babahanga bari muri Bilderberg ba Illuminati bakomeye bagiye bari muri aya maclass ya Marosco bari mu ba Freemason aba bose amatsinda arimo aba Bilderberg bagize aza Illuminati bo bakazasigarana ya natural intelligence bo bagasigarana bwa bwenge karemano bo bakazatwoherereza ibyo twe tugomba gutekereza. Aho uzashuduka bakubwira ngo rimwe guteranya urimwe ni kangahe kaba wabaza mugenzi wawe mwegeranye cyangwa se gatuvuga reka mbaze Google reka ndebe calculatrice muri telefone yanjye ukabaza calculatrice ugahita uteranya. Kandi ibyo ari ibintu wakagombye kuba uzi mu mutwe ugakoresha ubwenge bwawe. Uzashiduka rero uri controlled cyangwa se uri muragenda ucontrollingwa cyangwa se uyoborwa nibyo byuma
rimwe na rimwe ubwenge bwawe ugenda ubutakaza ubwenge bwa muntu buzagenda butakara. Nibyo naba nkubwiye rero, ndumva ari ibyo ngibyo. Tuzagenda turebera hamwe izindi agenda bagiye baganira muri inama yasojwe ejo bundi ya 2019. Nkwibutsa ko iyi ni inama ngaruka mwaka, yari inama ya 67. Urumva rero nimba buri mwaka inama iba, ikaba ari inama ya 67. Ushaka ibingibi ushobora kujya ku rubuga rwa www.infowars.com cyangwa sakadomo.com www.infowars.com. ahanga ukaba wabasha kugenda ubona makuru yabo ajya atandukanye, gusa bashyiraho amakuru makeya ya agenda, hari ibyo batangaza n'ibyo badatangaza, bintu bimwe mu byigiye muri inama yaberaga mu Swisi ntibabitangaje. Ugiye kuri za Google kandikamo Bilderberg 2019 cyangwa se Bilderberg 2019, nta bintu byinshi ubona, abona ari utuntu dukeya tudutaye dutoya, ariko byinshi baba babyigiye muri izi nama zibanga. Ahanga rero nagerageje kukubwira kuri agenda cyangwa se ikintu topic of discussion for discussion topic of for discussion ya munani ariyo bari bise the ethics of artificial intelligence. Ibi baragira ngo bizarusheho kuba develop abantu bazabyumve cyane, abantu usange birinze kuba amarobari yo yakora mu makampani n'ibindi bitandukanye, aho usanga abantu ubwabo basigaye batekereza nk'amarobo, usigaye buri kimwe cyose ushaka ugahita ugishakira mu kuri internet, buri kimwe cyose ubwenge bwawe bukaba buri kuri internet, buri muri telefone yawe utunze, waratakaje ubwenge karemano. Ngibyo nguko bubazasigarana arizo tsinda, aya matsinda y'abantu bafite ubwenge karemano. Icyo ni kimwe nagusangiza muri behind scene, gusa hari ibindi tuzagenda tuganiraho. Nimba bikunze kola like ndetse unashyireho comment aho hasi, ukore subscribe kuri ako kamenyetso k'umutuku, tuzagerageze kugenda tuganira turebe guhera ku kintu cya mbere icyo bise stable strategic order, cya kabiri what next for Europe, ese Europe barimo barayitekereza wiki, angarimo za Turkey ejo wundi baganiriyeho ariko itari kuri itari iri muri agenda, Turkey barimo barayishinja iki, ibyo byose tuzigenda tubirebera hamwe. Icya gatatu harimo climate change and sustainability, ibi nabyo ni kimwe n'icyambere bakomeje kugenda baganiraho no mu nama y'ubushize bari babiganiriyeho. Icya kane China nayo tuyirebereho, aho barimo baragenda barebera hamwe ubushinwa burimo buragenda bubinjirira cyane ndetse bakagerageza kubuhuza na Amerika, ibyo byose tuzabirebera hamwe. Icya gatanu harimo Russia, turebe Rusia barimo barabutekerezaho iki. Icya gatandatu the future of capitalism, turebe ahazaza ha capitalism bahavuzeho iki, tumwe mu tudetail tuzagenda tutwanaliza. Icya karindwi Brexit birateza iki kibazo, ubwongereza bwicomokoye. Icya munani cyo twakivuzeho the ethics of artificial intelligence. Icya cyenda tukirebe the weaponization of social media, iki nacyo ni ikintu gikomeye cyane cy'imbuga nkoranyambaga, irikoreshwa ry'imbuga nkoranyambaga aho rimwe na rimwe ryafashwe nk'intwa arona, ibyo byose tuzende tubirebera hamwe. Icyacumi the importance of space, iki nacyo tukirebiraho. Icyacumi na rimwe cyber threats, nacyo tukirebireho tukirebeho uko bimeze. Reka mbashimire cyane nshuti zacu, nakomeje kugenda mvuga ngerageza kwihuta kuko ni ibintu birebire, ni ibintu byinshi cyane tuzagenda tugerageza kurebera hamwe. Reka rero mbashimire cyane mwese mwakomeje kubana natwe, amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Mutuze, mushikame, musenge, mugume mu byizerwa, mushakashake uko mwamenye icyo umwami Imana ashima. Umwami Imana arashima ko mwamenye ukuri, mwahishurirwa ubwiru bw'umusaraba, ubwo Kristo nawe arimo ategura umugeni we, ubwo azaba aza kumutwara kubemera Imana, kubemera Data wa twese, kubemera Kristo, azabashiriro nawe kubajyana mu ijuru. Amahoro y'Imana akomeze kubana namwe, nimugire ubwoba, nimuhagarike imitima, mwizere Imana, mwizere Yesu Kristo. Mu rugo rwa Data hari amazu menshi, iyaba atarahari aba babwiye.